Uwitwa Nyamabonda bariyanda yanza arirandaranda, tereka nza n'umugore, dore mfite 200,000 kuri konti. N'ayo mafaranga ayakura kuri konti ayashyira mu rugo ngo muri mare. Umugore agiye kugenda yose arayaterura, aba yigiriye ku wundi mugabo, kandi yari yaramushatse, yaramusabye, bamubwira bati itonda akanga. Akajya akunda kuza mu biganiro akereka Akananzovu ko ariwe munyabwenge kandi koko ari we njiji. Nyuma byaje kugaragazwa n'uko umugore yaje gucunga agiye ku kazi mu biganiro kurya, azana akazazana agahirigisi cyangwa se azana agataraka, barapakira baragenda, asiga anakinguye. Undi nawe araza ati shu surprise, ahageze umugore asanga ntawe urimo. Ati se chéri byagenze bite? Tereka nikoze hanze mbaze umuntu wo hanze gatoya, umuturanyi, mubaze ngo umugore ari hehe, nimba se yashatse kuntungura kugira ngo akodeshe indi nzu nsange twimutse. Gusa akavuga ati ese yasize igitanda kugira ngo nze nkikoreye, byagenze bite? Nibwo yagiye abaza umukobwa wo hanze ati se chéri wanjye ari hehe, byagenze bite? Ati reka da, yambwiye ati wamubwiye ngo azane imodoka apakire mwimuke. Ati se kutampamagaye? Ati njyewe se ko nari nzi ko ari chéri wawe nyine ari umugore wawe, ntaguteza urubavu rwawe gute kandi mwumvikanye? Nyamabonda asubira mu nzu asanga ni igitanda cyonyine, aravuga ati reka noneho manure ya mare ndebe ko wenda twa duceri turimo, wenda ngure na Primus nk'eshanu nikize agahinda. Afunguye asanga ibiceri arabitwaye, baba we! Nibwo rero navuga ni ukwihangana kuri Nyamabonda, azabona undi, uretse ko na n'ubu ataranyurwa, aracyavuga ati chéri nagaruke, chéri nagaruke, cyangwa se yanze no kumujyana no muri RIB kandi yiteguye kuba yashaka undi. Nuko rero urwa Nyamabondo nuko yapfuye urw'abagabo.